bahamiriza nabaye imfubyi ubupfubyi buvaho ndashaka ndabyara mfusha mwana bivaho mfusha umugabo ariko ndacyakomeza. Haleluya! Uru rugendo rw'ubutayu ntabwo rwazadukura ku Mana. Nta kintu na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Niba uzi ko Imana mupfana umugabo uzeshuwa. Niba uzi ko Imana mupfana urubyaro uzatsindwa. Niba uzi ko Imana mupfana ibirayi n'ibyo kurya n'amazi uzatsindwa. Haleluya! Amen. Ibi ndabihamya nene Imana yambereye Imana n'uyu munsi iracyari Imana. Haleluya! Uru rugendo rw'ubutayu ntuzarugwemo, ntuziyandurisha ibyo kurya by'ibwami, ntuzacogore. Hari Imana umurengezi wacu. Haleluya! Icyo waba ucamo cyose, ubutayu waba urimo bwose, gambirira mu mutima wawe kutaziyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Uzareba imirimo y'Imana ikora. Ntabwo iyo dusenga dukina, ntabwo iyo dusenga ari uguhamba imbwa. Ibyo wacamo byose. Ese ibigeragezo mbabwiye nciyemo biroroshye? Biroroshye. Kuki se niseka? Kuki nkiririmba? Ntabwo Imana apfana nayo n'ibyo byose. Imana yampaye agakiza ikankura mu magana y'abanyabyaha. Icyo ni cyo kintu gikomeye gihagije. Ibindi ni inyongera. Ugize umugisha ukabigira. Haleluya! Ariko ntuzacogore, ntuzave ku mwami. Urugendo nubwo rubaye rurerure, nubwo wariwe n'inzoka z'ubusabwe, nubwo haleluya! Imana ibahe umugisha.
twageze mu butayu, ubutayu bwo kura ababyeyi bacu, twageze muri ubu butayu, ubutayu bwo kwicwa n'inzara, twageze mu butayu, ubutayu, ubutayu, ariko ntabwo twapfuye, twayobowe n'inkingi y'igicu, twageze mu butayu, twageze mu butayu, ubutayu, urugendo rurerure, twishwe n'ibibazo, twabuze uduhumuriza, nukuri ariko twarakomeje, twakomeje kure, ariko ntitwavuye, twayobowe n'inkingi y'amazi y'inyanja, yahindutse igikuta, Abisirayeli batambuka amazi y'inyanja, amazi y'inyanja yahindutse igikuta, abantu bumva amazi y'inyanja bakumva n'iya nyanja ya Yorodani, ariko ntabwo ari inyanja ya Yorodani tuvuga. Uru rugendo tuvuga ni urugendo rw'ubuzima, ni ubutayu bw'ubuzima. Ndagira ngo musubizemo imbaraga mubwire ngo ubutayu waba uri mucamo bwose. Haleluya! Igitero kiravuze ngo twagenze mu butayu bw'urugendo rurerure, twabuze amazi yo kunywa, twariwe n'inzoka, ngo ariko ntitwapfuye. Haleluya! Imana ishimwe. Jyewe uri hano ndabibahamiriza, nabaye imfubyi, ubupfubyi buvaho, ndashaka ndabyara, mpfusha mwana, bivaho mpfusha umugabo, ariko ndacyakomeje. Haleluya! Haleluya! Uru rugendo rw'ubutayu ntabwo rwazadukura ku Mana, nta kintu na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Niba uzi ko Imana mupfana umugabo, uzeshuwa. Niba uzi ko Imana mupfana urubyaro, uzatsindwa. Niba uzi ko Imana mupfana ibirayi n'ibyo kurya n'amazi, uzatsindwa. Haleluya! amen. Ibi ndabihamya nene, Imana yambereye Imana, n'uyu munsi iracyari Imana. Haleluya! Uru rugendo rw'ubutayu ntuzarugwemo, ntuziyandurisha ibyo kurya by'ibwami, ntuzacogore, hari Imana umurengezi wacu. Haleluya! Icyo waba ucamo cyose, ubutayu waba urimo bwose, gambirira mu mutima wawe kutaziyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Uzareba imirimo y'Imana ikora. Ntabwo iyo dusenga dukina, ntabwo iyo dusenga ari uguhamba imbwa. Ibyo wacamo byose, ese ibigeragezo mbabwiye nciyemo biroroshye, biroroshye. Kuki se ntiseka, kuki nkiririmba? Ntabwo Imana apfana nayo n'ibyo byose. Imana yampaye agakiza ikankura mu magana y'abanyabyaha. Icyo ni cyo kintu gikomeye gihagije, ibindi ni inyongera. Ugize umugisha ukabigira. Haleluya! Ariko ntuzacogore, ntuzave ku mwami. Urugendo nubwo rubaye rurerure, nubwo wariwe n'inzoka z'ubusabwe, nubwo, haleluya, Imana ibaha umugisha.
Ukomere mitinya, mwani kumwe namwe, ninde wabashobora
yerakorwa n'isoni nato ati nimushikame mukomere mwitinya ko ndi kumwe namwe ninde wabashobora ati nimushikame